International Congress muri mwaraba yumva batazi ni intego zayo intego esheshatu zihuriro nyarwanda RNC ya mbere ubuyobozi bushingiye ku mategeko na demokarasi ya kabiri amajyambere arambye kandi asangiye ya gatatu ubumwe n'ubwiyunge nyabwo ya kane umutekano w'abantu byabo ya gatanu ububanyi n'amahanga buboneye ya gatandatu itahuka ry'impunzi mu cyubahiro RNC Viva Viva RNC Viva Viva Banyarwanda banyarwandakazi n'inshuti zacu itahuka turabashuhuje ni kabagime duhari bategurira ikiganiro cy'imibereho mibi y'abaturage kana kibagezaho uyu munsi turi ku itariki ya 25 z'ukwa karindwi 2022 ndabashuhuje kabagime duhari bategura iki kiganiro uyu munsi rero itariki ya 25 z'ukwa karindwi 2022 tubafite ikiganiro kigizwe n'ingingo eshatu kandi zitari bwende cyane mbere na mbere turabanza gusuhuza ariko mbere ko tutangiye ikiganiro cyacu turabanza gusuhuza abanyarwanda bose badukurikiye baba abo mu Rwanda imbere mu gihugu cyangwa se hanze y'u Rwanda aha ngaha turi mu buhungiro tugasuhuza abayoboke bacu bihuriro nyarwanda RNC aho bari hose ku isi tugasuhuza kandi n'abandi bose baharanira impinduka bakunda demokarasi abakunda demokarasi bose bakunda ubumwe n'ubwiyunge baharanira impinduka bose turabashuhuje uyu munsi rero nk'uko nabibabwiye dufite ikiganiro kigizwe n'ingingo eshatu ingingo ya mbere turi burebe turibaza ni abavugizi ba leta ya Kagame ya leta ya Kaga aho bari kubera ko murabona ko u Rwanda rusa naho ruhanganye na Amerika irarega u Rwanda ibintu byinshi cyane ariko abavugizi ba leta y'u Rwanda ntaho turabona abantu ku giti cyabo banyaruka bakagize amatangazo mu binyamakuru bya leta bamagana Amerika bamagana ariko abavugizi ba leta mu buryo buri ofisiyeri ntaho tubabona bari hehe barasunye nuko ibyo babariga babyemera bari hehe donko bara aho kugira ngo baze ubwabo bivugire ibyo wenda bacokoze tubyite gucokoza bacokoze president Biden bacokoze abasenateri bacokoze kongere ya Amerika bayicokoze nkuko batuye babikora bayifate ku gahanga nkuko batuye babikora iyo umuntu muzi neza ko iyo umuntu avugize ikintu avuga kinenga u Rwanda hari abantu benshi bavumbuka mbabarire abantu benshi bavumbuka hariya bashyigikira Kagame mu bibi byose no mu byiza byose icyo yakora cyose cyeba kiri kibakiza byose baramushyigikira ariko murabona ko abo bantu babura ibirengero baraciye bararumira ibyo barega u Rwanda bashinja na Kagame ubwe bamurega abo bantu barazimye ntaho tubabona ngo bamudefana kandi mu by'ukuri ushaka kudefana Kagame igihe ni kimwe cyo kumudefana kuko ari mu mazi abira none rero umuntu akibaza ati aba ubundi abavugizi ba leta y'u Rwanda bari hehe ko tubona abantu nyine baba prive abantu bita amazina runaka banyura mu binyamakuru bakatangira ku kwandagaza abasenateri kwandagaza iki abashinzwe itangazamakuru cyangwa se abashinzwe kuvugira leta y'u Rwanda bo bari hehe akiri ikibazo turi bwibaze bwa mbere n'ingingo turi buganire ni ikibazo ikibazo cy'ubukene mu Rwanda kubera ko hari ibimenyetso byerekana ko iyi ntambara ya Ukraine n'Uburusiya yagize ingaruka zikomeye ku Rwanda nubwo babihakana bakerekana ko ngo muri 2024 ngo ibibazo byinshi by'ubukene bazaba barabikemuye ibibazo by'abana by'imirire mibi ibibazo by'amashanyarazi ibibazo byo kugwingira ibintu nk'ibyo byose ngo bazaba barabikemuye ariko mu by'ukuri ibimenyetso tubona ubu ngubu kandi ibimenyetso byivugira byerekana ko ahubwo ubukungu bw'u Rwanda bufite ikibazo cyane turabona aho abaturage bagurisha mu inka z'imbyeyi harimo ngo n'abagurisha imyenda bambaye hari muri za hariya muri za Kibungo muri za Kireyo ngiyo hari ikibazo cy'abantu bajya kwiba imyaka mu mirima no kwiba amatungo ugasanga rero hari batabiterwa n'ubugome bundi ahubwo ari ikibazo batewe n'ubukene bwateye buturutse kuri COVID-19 n'iyi ntambara usibye ko leta ubwayo ntabwo yemera kubera ko leta yo ivuga ko
ubukungu buhagaze neza ko ibyo bateganyaga kugeraho muri 2024 giye kagamaze abayamaza ngo byose bazabigeraho nkaho nta cyabaye ariko tubabereka ko hari ibazo byinshi cyane kandi bigaragaza ko ubukungu butifashe neza mu Rwanda n'ingo tubuganireho ni kibazo cyagireba utuntu tundi kibazo cya papa wagiye muri Canada turebe aho Human Rights Watch iri gusabira ibihano ibihugu bifasha M23 turebe aho Tshisekedi bamwamagana politike ye ya security mu muri kariya karere ka kiburasirazuba bwa Kongo aba imbere mu gihugu batamwemera bavuga ko politike ya tari nziza cyane politike y'urwanya M23 ntabwo bamwemera baronka ko atari politike hamye ikindi haraho ministre gatabazi ngo atumva impamvu ngo avuga ko ngo nta mutegetsi ngo ukwiye kuryama ngo yumva tekanye ngo atarakemura ibibazo by'abaturage ahanga turi mu mazi kibazo nawe tumaze niba aheruka gusinzira ingingo ya mbere turi duhereho ni ingingo nyine twibaza tuti abavugizi ba leta bari hehe tuwe tuzi ko hari abantu iyo ikintu kibaye kuri leta y'u Rwanda hari abavugizi ofisiyeri bahaguruka bagatanga pozisiyo y'u Rwanda baru defanda ikintu barabihemberwa byo nakazi kabo hari nabandi batabihemberwa ariko babafana bafana Kagame bafana FPL bahaguruka bagasara bagasizora waba ari umuntu unenze u Rwanda bakagubaha amacumu menshi cyane ariko murabona ko kubaho muri Amerika haze bira bibazo murabona ko habanje ikibazo ndaboro uriya mugabo ruzesa abagira muziko bavuze ko ari bamushyize mu kiciro cy'abantu bafashwe bugwati bava mu mahanga bafungiye mu mahanga mu buryo bwa bugwati ubundi Rwanda barushyira mu bihugu bifata abantu bugwati ukiri cya kabiri aho hantu hose ntabwo tugiye tubona abantu bo muri leta baravugira leta bavugize ba leta bahaguruka ngo bamagane ibyo bintu wenda byavuzwe babinyumuze baricitekeye noneho haza gutera ikindi kintu inteko ya Amerika cyangwa se Kongere isaba ko u Rwanda rwafungura Rusesabagina mu buryo bwihutirwa kandi nta yandi mananiza kubera ko nyine yari umuntu wafashwe bugwate ibyo nabyo abantu baracitse tubura umutegetsi n'umwe ugenda ngo ajye hanze nibura abatangiye kubikora ubu ngubu nabo baratinze hari abatangiye gukora za reaction ariko nabo babikoze batinze cyane noneho haje iriya teka rya Biden mwararyumvise rivuga riti iteka rigamije kubohoza abanyamerika bose bafungiye mu mahanga bafashwe bugwate narusesabagira rimo byensiri naryo iyo teka president Biden amaze kurisohora nabwo ntabwo twize tubona abavugizi ba leta y'u Rwanda bahaguruka ngo bagire icyo bavuga baracecetse baratuye bararumira ahubwo ababizi bavuga ko ngo basa nkaho banyagiwe rwose barakonja bisa naya nkuko inyagiwe mbega baburaho bajya basa nk'ijuru ribaguyeho ayo makuru turayafite baburaho berekeza birabayobera noneho rero aho ejo bundi uriya mu senateri witwa Menendez ngo Bob Menendez avugiye ati u Rwanda ni mu rufatira ibihano kubera ko ruhonyora uburenganzira bwa muntu mu buryo bukabije rujya kwica abatavuga rumwe na rwo rwafunze urubuga rwa politike rwushyike M23 itera Congo u Rwanda mu rufatira ibihano hari abandi bantu hari umuntu wakoze reaction ariko nawe ntabwo ari umuntu uvugira leta y'u Rwanda urumva ni umuntu wavuze ngo reka ndabe ikintu yavuze ngo senateri Bob Menendez ngo yashatse gutokora u Rwanda yirengagije umugogo uri muri ijoro rye ubwo numva yarabivuze mu gihe koma ahangaha rero uyu muntu kubera ko uyu umusenateri nyine Menendez yasabaga ministre wa ububanyi n'amahanga uriya Blinken gufatira ibihano leta y'u Rwanda ndetse akavuga ko ni umushinga wose uzaza ukamugera imbere ugamije gufasha leta y'u Rwanda cyane cyane mu byerekeye security ko azabisuzumana ubwitonzi mva ko azabloka amafaranga yose agamije nyine gufasha leta y'u Rwanda mu buryo bw'ibyerekeye umutekano ndetse nabonye ikinyamakuru cyitwa The Global Mail ngira ngo
kivuga ko deja gisa nkaho cyemeza yuko leta America yatangiye deja yafashe ibihano yafatiye ibihano Rwanda ikazakupa miliyoni 146 ngire ngo z'amadolari yagenda ku Rwanda mu byerekeye umutekano ariko sinzi niba bafite ukuri kwera ko ndumva ari umushinga wenda bitari byaba ariko murabona ko ni ibintu bitoroshye anga rero ikibazo gihari nuko aba bantu ari uriya wa uvuga ngo senateri Bob Menendez ngo yashatse gutokora Rwanda yirengagije umugogo uri muri ijo rye nawe ni umuntu uri privé cyo gitangaje ntaga ari umuntu uvugira leta ubundi umuvugizi wa leta nuko bagomba guhaguruka akavuga ati baratubeshyera ibyo bavugaho batuvugaho baratubeshyera ariko bigaragara ko baheze mu ngundi kwera ko baravuga ngo udashubije wicitekeye nduva ko ibo wemeye ikosa birumvikana anga rero bigaragara ko abavugizi ba leta na leta y'Uganda ubwayo yagize isoni kwera ko ibintu bayirega ni byinshi cyane kandi ibintu biri flagra biteye byivugira ku buryo banze batinye gucokoza mu buryo buri ofisiyeri ngo bacokoze kongere bacokoze abasenateri cyangwa bacokoze Perezida Biden bahitamo kwicecekera ahubwo bagatuma abantu ngo baze ku kwamagana uriya musenateri kwamagana kongere ibyo bavuze kuki batohereza umuvugizi wa leta ngo abari we ubivuga bimenyekana ko ari ibintu ofisiyeri anga rero ni ikibazo gikomeye ndumva rero ko uyu muntu nkuru uyu muntu aravuga ko ngo wamagana senateri Menendez aravuga ati uyu senateri Menendez nawe afite ibyaha bikomeye ntabwo we ntahakana ibyo baregwa Rwanda sanata bihakana asa nka byemera atari ko nuri yuturega nawe afite ibyaha byinshi biruta ibyacu ati ngo aravuga ngo nguriya ngo murega ibyaha bya ruswa ngo ibyaha by'ubusambanyi ibyaha byo guha viza abakobwa ngo baze muri Amerika ibintu nk'ibyo ariko yarangiza akivuguruza akavuga ko ibyo byaha byose amurega uriya senateri Menendez byose urukiko rwawe muhanaguyeho ukibaza se none hari mu biki kwazi ko ibyo bintu arimo kugushinja Menendez urukiko rwawe muhanaguyeho bifite agaciro kare angana ikibazo gikomeye ese ahubwo u Rwanda rurashaka guha amabwiriza Amerika kugira ngo ivane uriya senateri Menendez bamwirukane ku senateri bamwirukane cyangwa se inzego z'u Rwanda z'umutekano zaba zirushije za Amerika gukora neza ku buryo umuntu w'umunyabyaha yagenda akaba umusenateri mu Rwanda muri Amerika pardon umuntu w'umunyabyaha wakoze ibyaha by'igitangaza nk'uko babyandika yaba yarakoze ibyaha byinshi nyine muri Amerika bakagenda akaba umusenateri inzego zabo ntizimukurikirane ngo zimubaze ibyo yakoze anga harumba ko ni ibintu bitumvikana ikindi nabonye kitari cyo n'ahantu uyu muntu nyine unenga senateri Menendez aravuga ati ngo ibintu aregwa Rwanda cyangwa se ni kongere ngo ni nundi uvuga ngo kongere ngo ibintu udongo ngo ibintu ya senateri ngo Menendez ngo ibintu aregwa Rwanda ngo byinshi ngo nta gihamya bifite ngo nta gihamya bifite ko Menendez aravuga ati u Rwanda rwica abatavuga rumwe nabo rukajya kubahiga mu bihugu byo hanze rukabica imbere mu gihugu nta kigenda nta bwisanzure buhari bafasha M23 ariko ahangaha avuga ngo aregwa u Rwanda ngo nta gihamya gihari nge nkibaza niba uyu muntu wanditse iyi article bigaragara ko ari umuntu batumye ntago ari umuntu ku giti cye kubera ko niba ibinyamakuru byose byaracecetse kuri iyi suje numva ko ari suje iteye ubwoba mbibutse ko na Rwigarapfa ibinyamakuru byose byo mu Rwanda byaracecetse kuko abanyamakuru mu Rwanda bakora ikintu bita autocensure baba bazi ikintu ushobora kuvugaho n'icyo udashobora kuvugaho bo baribwiriza bakavuga iki kintu nta kugikomozaho birabujijwe bagaceceka kimwe nuko nk'ice Rwigara bamwica bose bacetse bagakora nkaho nta cyabaye ko batinyaga kuba bakomoza kuri iyo ngingo nangaha Amerika yafatiye u Rwanda ifite umugambi wo gufata u Rwanda ibihano ndetse iproposa gufata u Rwanda ibihano ariya barabara abashimuse urusesa bagina na leta y'u Rwanda ubwayo nabo barabonye ko ari ikintu gikomeye cyane baritetekera baruca bararumira bakora autocensure banga kugira icyo bavugaho ngo nubwo ngo bari babyanditseho wenda bandika kuri kongere ya Amerika bayinenga cyangwa se banenga uriya mu senateri witwa Menendez
nuvuga ko ari abantu bateguwe na leta y'u Rwanda na abantu bayo bafite uburenganzira cyangwa se barabandikiye dema yari bandikiye ishyirahaye ari amazina ishyirahaye amazina noneho kugira ngo byitwe ko aribo banditse ariko urumva ko niba abanyamakuru bose mu Rwanda barabitinye ntagire umuntu ubivugaho urumva ko ari ikibazo gikomeye noneho rero icyanangaje naho uriya munyamakuru nyine unengamene ndeze avuga ati ibyo avuga nta bimenyetso bifite noneho tuvuge uwo muntu yaba yarakurikiranye diskuru za Kagame ngo yumve ibyo avuga eske kuvuga ngo Menendez nta bimenyetso afite by'ibyo avuga yuko Rwanda rwica abantu mu mahanga ko kuvuga ko Rwanda cyangwa se Kagame yishe Colonel Karegeya muri Afrika y'Epfo akaba arishe Sendashonga muri Kenya akaba arashimuse Rusesabagina ni ibintu hari ibimenyetso bindi dukeneye ibyo bintu Kagame yarabyemereye anishongora asa naho na hari ibintu bimuteye ishema arabyemera hariya gusa ibindi bimenyetso uwo muntu akeneye nibi nta bimenyetso undi muntu akeneye ni ibintu biri aho ngaho Leta y'u Rwanda nako Kagame yemereye nta bimenyetso bihari muri buke ejo ndavuga ati yishongora ukuntu ngo iri operasiyo gushimuta Rusesabagina bavana Dubai bavuga ukuntu bayipanze mu buryo bw'igitangaza ko ari operasiyo y'indakemwa donc yakataraboneka ukuntu babikoze bikarya bigacamo bishongora bivuga neza no simenyeso bindi mushaka nibi ntabyo barabyivugiye byose nta kikenewe byose bari barabyivuze barabyivugiye bishongora noneho nkakeka rero ko uyu muntu ari umuntu hari udakurikira diskuru za Kagame ngo yumve ibyavuga nta kintu na kimwe Kagame batemeye byose aba yabivuze muri akadiri yo kwishongora yo kwerekana ko azi kwica azi gupanga za operasiyo zo gushimuta abantu zo kwica abantu byose aba yabivuze akavuga n'impamvu yabishe ntabwo ari ntabanga ririmo aha rero kuvuga ngo nta bimenyetso bihari kereka niba umuntu atajya akurikirana diskuru za Kagame ngo ikindi undi muntu wanenze hari wanenze ko abakongere kongere ubunguwo nuba yaravuze ngo ikira yaravuze ngo nyine kongere ya Amerika ngo ibogamiye ngo kuri Rusesabagina ndetse ngo yagombye kubifa Amerika yagombye kwifatanya na FNL n'ibiki byose na FDL ibintu nk'ibyo nyibyo kwa bo ariko umuntu uvuga ngo unenga kongere kuko kongere wenda isabira ibihano Amerika nako isabira ibihano u Rwanda akavuga ngo nukubera ko bavuga mikuru Rusesabagina ni umuturage wa Budaboro ikindi cyangaha ikindi kivugwa nuko ikibazo gihari ni ikibazo cyo gushimuta umuntu yarashimuswe ibyo nyibyo ntabwo uyu muntu wanditse article avuga ngo kongere ya Amerika ibogamiye kuri Rusesabagina cyangwa se ibogamiye kuri FNL sinzi ibyo aribyo bibyo argumentanga Budaboro Rusesabagina bavuze ko ari ingwate yafashwe bugwate mu mahanga afungiye mu mahanga mu buryo bunyuranyije n'amategeko uwo muntu ntacyo yavuze u Rwanda rushya ku rutonde rw'ibihugu bifata abantu bugwate uyu muntu ntacyo yavuze kongere iranyaruka kongere wenda agiye kwikritika safa ejo bundi president Biden ashyiraho iteka rivuga riti tugomba kugaruza abaturage bacu bafungiwe mu mahanga bafashwe bugwate bafungiwe mu mahanga mu buryo bunyuranyije n'amategeko uyu muntu ntacyo yavuze nubwo ko ateye ibyo bintu byose iyo utagize icyo uvuga uvuga ko ubyemeye rero noneho akaza akavuga ati de kongere ya Amerika ibogamiye ndabona umuturage wabo ibi ngibyo agomba kubimenya urumva kandi kuba yarafashwe bugwate ibyo nabyo ni ibintu bizwi na bose nta n'uwo yigeze abikontesta na Leta y'u Rwanda ntigeze nabonye nta n'icyo bavuga barabyihorera ndangu umuvugizi ntacyo avuga urumva bafatira ibihano donc na ntabwo ari ntabwo ari ibintu byoroshye donc uyu muntu umva ko abavugizi ba guverinoma baratuma abantu nkaho bagiye hanze ngo babyivugire niba ari byo banyomoza abinyomoze niba ari uguhangana na Amerika bahangane nayo ari uguhangana na Biden guhangana na Sena guhangana na Kongere ya Amerika bahangane nayo rwose bajye hanze bavuge bati byo mutu wenda muturega ntabwo ari byo cyangwa se ibyo ni akazi kanyu tuzamugumana tuzamufunga ikindi cyantangaje naho bavuga ngo barega Amerika ngo ifunze ngo abantu ngo ba Al-Qaeda ngo ibafungiye muri Guantanamo
ngo kandi ngo famiye zabo ngo zarabarikaramye ngo ntibabafungura ngo ntabwo America ishobora guha amasomo u Rwanda ngo kwera ko ndayanze gufungura abantu muri Guantanamo abari aba bari kahide bafungiye Guantanamo ngo yanze kubafungura ubwo nuko uvuga ngo basa nk'abageranye rusesa bagina n'abari abantu muri Arikaida ngo ariko ari kibazo hangari kingi niba aba bantu uyu muntu uza witera ko ngo asa nkaho avugira leta y'u Rwanda cyangwa se message atanga ni y'umuntu kugize iki muri rusange nta gaciro ibifite ariko niba avugira leta y'u Rwanda ko asa nk'uvugira leta y'u Rwanda ari bamutumye nabyo byaba bibabaje kuko byabyerekana ko leta y'u Rwanda aho kugira ngo ikore ibyo America isaba ifungure rusesa bagina atahe asubire asanga umuryango we muri America ireke gutoteza abatavuga rumwe na leta bicirwa hanze abandi bagashimutwa abandi bagaterwa ubwoba ifungura urubuga rwa politike ireke gushyigikira M23 itera Congo ikajya kwica abantu muri Congo ibyo nibyo ni ibintu bikomeye cyane America isaba u Rwanda bigaragara ko leta y'u Rwanda itari pure cyangwa se ititeguye gukora ibyo America isaba ahubwo yiteguye guhangana na America kuko urumva ko yego ntago babikora banyuze mu bavugizi ba leta officieli batuma abantu ngo bagende bavuga ibintu ibi nibi ariko bigaragara ko ari leta ibaye abatumye bikare rero byerekana ko leta y'u Rwanda yiteguye guhangana ntabwo ishaka gukora ibyo America isaba ahubwo barashaka nyine guhangana ubwo rero bikaza tukazareba icyo bizatanga kubera ko guhangana na America ntabwo ari ibintu byoroshye ngira ngo n'abavoka babura rusesa bagira barabwiye bati niba ushaka kwiyahura uzaze uhangane na America urumva ndumva ko ninge niko nabibonye biteguye guhangana kubera ko nta kintu na kimwe bashaka gukosora mu byo barega bifatika ni ibirego bifatika ongere umere neza ahubwo biteguye guhangana to gutuka America bagatuka Kongere bagatuka abasenateri bagatuka perezida niwe wa America niwe mbona wenda badatinyuka kuza kumucokoza no kugira icyo bamuvugaho nabo nyibyo iri yateka yasinye abantu bose baracetetse baruci bararumira we nta utinyuka kumutuka ariko ibyo byose ubona ko ubutetsi bwa Kagame bwiteguye guhangana na America ntabwo bashaka gucisha make ngo bakore ibyo America ibasaba icyo niki kintu umuntu yabona gusa aho kugira ngo babe basubiza bakoresheje bafatiye umutegetsi wemewe muri leta be yasubiza America cyangwa yasubiza Kongere yasubiza President Biden yasubize Kongere yasubize senateri batuma abo bantu bita amazina ntaza yariyo akaba aribo bajya kwandikira Kongere kwandikira abari abasenateri nabyo ntabwo ari umukino umeze neza kubera ko ibyo byose ntacyo bizatanga kubera ko n'abantu tiye kunyigwa cya kabiri inyigo yacu ya kabiri turareba ikibazo cy'ubukungu ahangaha hari muzi neza ko maze iminsi mbabwira ukuntu abayobozi bo mu nzego zitandukanye bagenda berekana ko muri 2024 ibibazo byinshi bizaba byarakemutse kandi ari ibibazo akenshi bijyanye n'ubukungu bati nta mwana uzaba waragwingiye bizaba byararangiye 0% nta muntu uzaba ari oh no pardon ngo abana bagwingiye ngo zaba ari 19% udufite 33% bati abantu bari mu bukene bukabije bazaba bararangiye nta muntu uzaba akiri mu bukene bukabije ahangaha rero je n'ubuhe ko ubukene muri kwiyongera yose mubaza kureje yemaje ahangaha hari ibimenyetso byerekana ko ahubwo ubukene muri kwiyongera mu Rwanda donc COVID-19 ni intambara ya Ukraine na n'Uburusi yagize impact cyangwa se yagize ingaruka zikomeye cyane ku bukungu bw'abanyarwanda abaturage mu Rwanda bikaba bigaragarira mu bintu bikurikira ibyo nabashije kubona hari n'ibindi ariko bigaragarira amaso ushobora kubona ni nkaho bavuga bati ngo ikirehe muzi ko higeze kuvugwa inzara muri 2013 2017 ikirehe na za rw'inkwavu yigeze kuvugwa inzara ikomeye cyane
ndetse abaturage barasuhuka bajya mu Bugande ba abaturage ba bakinga imiryango barasuhuka rwose baragenda none inzara yagarutse bigaragara rero baravuga ngo irwinkwavu ngo hari inzara ikomeye cyane ku buryo ngo abaturage reka mbashakire inkuru yo muri Museke kwitariki ya 25 z'ukwa karindwi 2022 iravuga ngo Kirehe ubujura bwibasira imyaka n'amatungo buteye inkeke. Icyo nababwira gusa nuko iyo abantu bajya kwiba imyaka n'injoro bajya kwiba amatungo bajya gufumura inzu z'abantu ntabwo ari imikino abantu babashonje abantu biterwa n'ubukene. Twize kubona muri 2017 ahantu abantu bajya kwiba igitoki bakabica bakajya kwiba inkoko bakabica bakajya gucukura ibijumba mu murima w'abandi bakabica abantu bakazira ko bagiye kwiba igitoki kwiba inkoko kwiba ibijumba urumva ko haba hari ikibazo gikomeye cyane cy'inzara ntabwo ari ibintu by'imikino kugira ngo umuntu yemeze gukora ikintu azi neza ko niba amufata bamwica urumva ko ni ikintu gikomeye ahangaha rero naho inkuru iratwereka ko hari ikirehe hariya mu burasirazuba hari ikibazo kibiribwa gikomeye cyane kibiribwa reka mbasomere inkuru gatoya muze kumva ko ari ikibazo gikomeye impamvu mbanyizanye ni ukubera ko niba hari ikibazo kibiribwa abantu bageraho bakageraho bajya kwiba imyaka mu mirima y'abandi gupfumura amazu y'abandi bashaka wenda kwiba ibishyimbo kwiba ibigori etc niba abantu bashonje ni byerekana ko uku gusonza kuzagira ingaruka ku mirire y'abaturage no ku mirire y'abana ni ukuvuga ngo ni muri situation nk'iyo ngiyo ntabwo leta ishobora kutubeshya yuko imirire yabaye myiza cyangwa se bwacyagabanutse cyangwa se kugwingira byagabanutse ntabwo bishoboka hari situation nk'iyo ngiyo kubera ko ibiryo biba ari bikeya ku buryo bituma abantu bajya no kwiba imyaka mu mirima y'abandi inkuru rero iratubwira iki ariko kandi ntabwo ari ikibazo cy'inzara gusa byerekana ko hari n'ikibazo cy'umutekano kubera ko niba umuntu adasinziriye avuga ati ninsinzira cyane baramfumurira inzu bantwarira ihene bantwarira inkoko bantwarira ingurube cyangwa se ndarara mu murima kugira ngo imyaka yanjye batayisarura bakaza kuyiba ari ibigori ari ibijumba ari imyumbati umva ko umuntu agabatekanye umutekanye n'umuntu ushobora kugenda akaryama agasinzira avuga ati ibintu byanjye ntawe ubikoraho ndongo akagenda kwidemba akaryama agasinzira ariko niba abantu badasinziriye harimo ikibazo cy'umutekano daburo umutekano w'ibintu umutekano w'abantu urumva kuko umuntu usanze mu nzu aje kwiba ibishyimbo akayipfumura ashobora no kwica urumva ngo ni ikibazo gikomeye kandi mwibuke ko na mu mujyi wa Kigali batweretse inkuru zaho ngo karitsiye icumi zikomeye cyane zirimo ubujura aho abantu baza bagafatira abandi ibyuma ku muhogo bakabambura ibyo bambaye bakabambura bakabaka amatelefone bakabaka za kode z'amatelefone yabo kugira ngo barutire amafaranga yabo abantu bakajya kwiba imyenda abandi bambaye abandi banitse abantu bakanika imyenda abandi bakajya kuyiba bakajya kuyicuruza caguwa urumva ko ni ikibazo mu rusange kitoroshye cyane ariko cyerekana ko ibyo ntabwo hatari ubukene ntabwo ibyo bibazo byahaba ni ikimenyetso cy'ubukene arare leta y'u Rwanda ikaza ikatubeshya yuko ngo ibintu byose bimeze neza ngo ndetse ibyo bateganyaga muri 2024 matora ya Kagame ngo bizagerwaho nkaho ntacyabaye ibintu ndongo urumva ko hangari ikibazo hangari muri inkuru baravuga iki ngo bamwe mu baturage bo mu tugari twa Curazo na Nyamiryango ho mu murenge wa Gatore mu karere ka Kirehe bavuze ko bahangayikishijwe n'ubujura bukunze kwibasira imyaka n'amatungo basaba ubuyobozi kugira icyo bukora ubuyobozi bwavuze ko hamaze gufatwa abantu barenga 30 abaturage bavuga ko abajura bitwikira ijoro bagatobora amazu bakiba ndetse ngo hari nubwo bategerwa mu nzira bakambura bategera abantu mu nzira bakambura bakabambura umwe yagize ati ntibareka igitoki ngo kere n'amazu bari kuyatobora bakadutwarira imyaka bakadusanga mu mazu n'injoro undi nawe ati no mu nzu hasigaye batwinjirana bagatwara ihene inkoko bazimazemo muri uyu mudugudu abaturage bavuze ko kuri ubu nta myaka igisarurwa kuko yibirirwa mu murima umwe ati
bituma tutizigama no kubona ubwisungane bwo kwivuza nabyo ni ikibazo n'ibyo turi bone mu kanya nk'ubu nta muntu ugifite imyumbati mu murima uragenda ugasanga ibiti bigaramye barayiranduye undi nawe ati umuntu yarizigamiraga akabika umwumbati ku gasozi none ntukirimo umuntu akizigama agasiga umugozi w'ibijumba none nawo ntukirimo abaturage bavuga kandi ko ibi bikorwa n'abajura atari ubwa mbere bigaragaye bagasaba inzego z'umutekano ko zagerageza kubi zagerageza inzego z'umutekano zida ngo zagerageza kubihosha bo noneho rero hari undi ushinzwe ngo kadebe ngo umunyamabanga cingwa bikorwa w'umurenge wa Gatore Ntagwabira Oswald yavuze ko hamaze gutabwa muri yombi abantu bagera 30 yagize ati turabakurikiranye nk'ubu hari abantu bakekwaho ubujura bageze kuri 30 bari mu kigo kinyuramo abantu bigihe gito cya Nyamugari mu transit center n'ikindi yavuze ngo ni ukuvuga ngo ababa baburiwe ibimenyetso ngo baragenda ariko ahangaha yanababuriye ko ngo abantu bagomba kugira gute bagomba gukaza amarondo numva ko kuvuga ngo abaturage urumva ko ni ikibazo cy'ubukene kijyanye n'inzara leta aho kugira ngo dushake ubundi buryo bwo kukikemura iyo iravuga iti mukaze amarondo mu mirima ninjoro nuvuga ngo bajye barara bagenda mu mirima abantu badasarura imirima y'abandi ariko urumva ko ntago bizakemura cya kibazo cy'inzara kibazo kirahari urumva ahangaha mubyumve neza indi nkuru umuntu yababwira ni inkuru ijyanye ahangaha mwumvise ko harimo ikibazo cy'inzara ariko kijyanye n'ikibazo cy'umutekano ahangaha muri kire ikindi nkuru ni naho batubwira ko Minisitiri Gatabazi ubwe niwe utubwira ko ngo mu Rwanda ngo hari ikibazo gikomeye abaturage ngo barimo kugurisha inka z'imbyeyi bazijyana muri Congo haba unyuze ku Gisenyi cyangwa se unyuze za Rusizi ngo ari amakamyo ngo ajyana inka zigiye mu kandi ngo inka bazijyana atari kuzigurisha kujya kuzorora ni inka z'imbyeyi ngo abaturage bagurisha zigiye kubagwa ngo bakazijyana muri Congo bakavuga ngo we ndumva hari umubare nabonye bavuga ngo ari amakamyo ajyana inka ngo 80% bazijyanye wenda muri Congo kubagwa mu 80% zibari inka z'imbyeyi Minisitiri Gatabazi akibaza ati ibi bintu biterwa n'iki we ntago abyumva ko aravuga ati ubu ni umunyarwanda ntago agurisha inka y'imbyeyi ngo bajye kuyibaga angare rero ariko umuntu akibaza Gatabazi hari umugani uvuga ngo hari imvugo mu Rwanda bakoresha bavuga ati ukena ufite itungo reka kugoboka icyo kintu Gatabazi batakize abantu barakenye none umuntu akenurwa n'icyo afite nyine amatungo yabo nyine barayagurisha kugira ngo abagoboke angaha agomba kuba icyo kintu atakizi nuvuga ngo ahubwo yagombye kwibaza shanjuma ekonomike yabaye byagenze bite ntibaze kuko ibibazo yibaza ahangaha ni ibibazo bigenda bikikira ikibazo cy'ubukene cy'ubukene ntabwo bakivuga ngo avuga ati abantu abanyarwanda kubundi batunga bakunda inka z'imbyeyi bazireka zikabyara bagakama bakagira guteza ikororoka n'iki byose inka y'imbyeyi ntawe ikoraho noneho ni iki kibaye kugira ngo abanyarwanda batangire kugurisha inka z'imbyeyi zabo bazigurishe ku bwinshi zijye kubagwa ahangaho wagombye kwibaza ni iki cyahindutse ahangaha rero ubirebye ashobora kuba ari ikibazo cy'ubukene ariko leta ntishaka kukivuga leta iravuga ngo ni ikibazo ngo cya ngo cy'ubwatsi ngo buhenga ubwatsi bwabaye bukeya ngo abafite ubwatsi ngo bahinze ubwatsi ngo ni bakeya ngo amata yaba adafite igiciro atari ku giciro cyiza ku buryo wenda baba batunguka ngo rungushaka minagiri ibintu nk'ibyo ngibyo niba ubwatsi ariko abaturage baravuga bati impamvu tugurisha inka z'imbyeyi nuko arizo zigura menshi donc ikimasa agiye kukigurisha abantu amafaranga makeya baravuga ati tugurisha inka z'imbyeyi kubera ko arizo ujyanye ku isoko baguha amafaranga menshi donc kugira ngo wikenure kwa ahangaha wumva ko ni ikibazo gikomeye wumva ko niba afite ikimasa akakigumisha imuhira nacyo ikimasa kizasigara gikeneye ibyo kurya kamembe urumva ko ahangaha ni ikibazo urumva ko umuntu ushinzwe imibereho y'abaturage muri kiriya gihugu cyangwa ushinzwe ibibazo by'ubukungu yagombye
kuhita yibaza icyabaye ni ze bintu kazabaye muri kirya gihugu gituma abaturage bakora ibintu ubundi bintu bidakorwa kuvuga ngo urafata inka yawe y'imbyeyi uje kuyigurisha baje kuyibaga kandi babikora abantu benshi donc ba kandi mu Rwanda hose bazitange urumva ko ni ikibazo gikomeye cyane akaba ari ikibazo usesenguye usanga gifitanye isano nibihe turimo byuko wenda abantu bavuye muri COVID-19 babuze akazi ibiribwa birabahenda ibintu byose byarahenze amafaranga arabura noneho baburije kugurisha icyo bafite bya bindi ngo ukena ufite itungo rikagugoboka icyo bafite mu ntoki kibasha kubaramira nicyo bagurisha gore ni itungo rero rirabaramira umva ko angaha ubifatiye hafi wabona ko ari ikimenyetso cyuko ahubwo ingaruka z'intambara na COVID byagize zabaye nini cyane ku baturage ku buryo bakenye cyane bakaba bageze naho bagomba kwirekura inka zabo z'imbyeyi bakazigurisha kugira ngo zijye kubagwa ahangaha ni ikintu giteye ubwoba ushobora guhita ubyanariza gutyo ubwo iyo nindi aspect ibereka ko ubukungu butifashe neza aho bigira aho abaturage b'abanyarwanda birekura inka zabo z'imbyeyi bakazigurisha kugira ngo zijye kubagwa ubundi ari ibintu bitabaho ahangaha naho muhafate ndetse numvise bavuga ko hari naho ntabwo niyo information ntabwo gifite ntabwo nabashe kuyiverifiya ntabwo nayibonye ariko hari umuntu numvise w'umunyamakuru avuga ko hari n'abantu ubungu basigaye bagurisha imyenda bambaye akawikura igitenge akakivanamo akakigurisha ati kugira ngo abone amafaranga yo kuramuka urumva ko ibintu bigeze habi cyane noneho ikindi nababwira none kigaragaza ko ibintu bidahagaze neza ni ikibazo cy'abantu bishyura mituweli ubwitabire bwo kwishyura mituweli angaha hari inkuru yasohotse yenda reka nzi inkuru nyishake ni inkuru itubwira ko ngo mu mujyi wa Kigali ngo wongeye kuza inyuma mu bibazo byo kwishyura mituweli noneho ariko muri iyo nkuru uramutse ugiyemo ukayisesengura ubona ko harimo izindi information zihe ubona ko abishyura mituweli baragabanutse cyane ugereranyije nuko byari bimeze mu minsi ishize bikaba byaratewe n'iki bishobora kuba byaratewe nuko nyine ubukene bwiyongere cyane bo inkuru niyo byareka n'isake niyo ku itariki ya 27/7/2022 ni inkuru yo muri Kigali Today iravuga ngo umujyi wa Kigali wongeye kuza inyuma mu gutanga mituweli noneho reka manuke njye hasi cyane aho batubwira uturere tuza inyuma cyane mu gutanga mituweli bavuga uturere twa rekanze ndebe bo rekanze basobera gace kamwe anga turagerageza kureba uko pourcentage y'abantu babashaka kwigondera mituweli mu myaka ishize n'uyu mwaka bimeze none tugerageze kubigereranya none tuze kubona ko hari ikibazo cyuko ababasha kwigurira mituweli babaye bake cyane nabyo bikaba bifite isano nuko abantu bakenye cyane bakaniga kwigurira mituweli angaha rero reka nze mbashe mbahe aka kantu kamwe angaha muri inkuru narimaze kubabwira ngo muri iyo raporo ubwo ni 2022/2023 ngo baraduha uturere tuza inyuma twabaye twa nyuma mu kugura mituweli ngo muri iyo raporo uturere dutanu twa nyuma mu kwishyura mituweli muri 2022/2023 ni Rusizi iyo mibare muyifate neza ngo iri ku mwanya wa 26 ngo ifite moyenne yuko muri Rusizi ngo baturage 56 cyangwa se 57% nibo babashije kugura mituweli ubwo nuvuga ko hari abandi 43 batabashije kugura mituweli 43% bo 57% babashije kugura mituweli Musanze yiza ku mwanya wa 27 ngo nayo muri Musanze 56% nibo babashije kugura mituweli Gasabo muri hari hafi ya Kigali ngo iza ku mwanya wa 28 muri Gasabo ho abantu babashije kwigondera mituweli ni 46%, 46%. Nyarugenge iza ku mwanya wa 29
abantu babashije kwigondera mitweli 39 n'ibice 5%. Naho ngo mu gihe akarere kaza ku mwanya wa nyuma ari akakicukiro kaki ari akakicukiro akarere kakicukiro niko kaza ku mwanya wa nyuma gafite abaturage 39% gusa babashije kwigondera mitweli, babashije kugura mitweli. Angaha tubyumvikane ko ntabwo ari ikibazo cyuko abaturage batabasha kugura mitweli ari abakene, ahubwo mbona ari ikibazo cyuko wenda metode ubirebye neza ntabwo abaturage bo muri Kigali mu mujyi ariho bakeneye cyane kurusha aribo baba banyuma kugura mitiweli, ahubwo nuko metode wenda bakoresha mu giturage igitugu badashobora kuyikoresha mu mujyi wa Kigali, kubera ko mu mujyi wa Kigali ni ku rurembo hari igitugu badashobora gukoresha cyane cyane mu kugura mitiweli. Mbona noneho reka dushake indi nkuru mwumvise ko abenshi murabona ko aba uturere twabaye twa nyuma harimo udufite munsi ya 50%, harimo abafite 46%, abafite 56%. Donc uturere tubiri turi munsi ya 60%, kamwe kari munsi ya 50%, n'uturere tubiri turi munsi ya 40% by'abantu babashije kwigondera mitiweli. None tubigereranye n'indi nkuru iri hehe, indi nkuru ivuga ngo reka nze nyishake amajyepfo kwisonga, reka ndebe ye amajyepfo kwisonga mu kugura mitiweli, reka nze ndebe oya ntago ari inkuru, ni inkuru reka nze ya Kigali Today, reka nze nyishake iyo nkuru ya Kigali Today itubwira ibyerekeye ukuntu abantu babashije kugura mitiweli. Ngo reka nze nyishake inkuru gatoya ngo Gisagara reka nde Kigali Today. Okay, inkuru niyo muri ku itariki ya 31 z'ukwa 10/2020, inkuru yo muri Kigali Today yo iratwereka mubonye ko uturere twa nyuma muri inkuru maze kubasomera mu kugura mitiweli tubiri twari turi munsi ya 60%, kamwe kari munsi ya 50% mu baturage babasha kwigura mitiweli, n'utundi turere tubiri turi munsi ya 40% mu bantu babasha kwigurira mitiweli. Ariko muri bibiri ubu no muri uyu mwaka ibi ni biyo muri uyu mwaka mu mwaka wa 2021 hari urutonde ruterutse rutwereka ko uturere dutanu twa nyuma mu byumbe neza Kicukiro yari ifite 62% n'ibice 4%, ubwo uturere twa nyuma Rutsiro ifite 70.9%, Nyarugenge ifite 71 n'ibice 9%, Gasabo ifite 72.2% n'ibice 7%, Nyagatare ifite 75% n'ibice 7%. Ukabona rero ko kera uturere twa nyuma twabaga twa nyuma wenda mu kugura mitiweli, nkoresheje imibare yabo ntabwo ari yanjye abantu baguraga aba baturage babashaga kugura mitiweli ari benshi, ariko ubu ngubu babaye bakeye kuko urabona donc abaturage murabona ko muri 2020/2021 uturere twa nyuma twari hagati ya 62% na 76%, uturere twa nyuma, ariko muri 2022/2023 uturere twa nyuma dutanu twa nyuma twari munsi ya 60%, twabonye tubiri turi munsi ya 60%, kamwe kari munsi ya 50%, na tubiri turi munsi ya 40%. Urumva rero ko muri rusange bigaragara neza ko muri uyu mwaka abaturage muri 2022/2023 abaturage ba muri raporo ya mitiweli byerekana ko abaturage bananiwe kugura mitiweli ari benshi cyane, baragabanutse, babasha kwigondera mitiweli baragabanutse, nabyo bikaba byerekana ko ari ikimenyetso cy'uko abantu bagiye bakena, kubera ko uburyo bishyuraga mitiweli byaragabanutse cyane bajya munsi ya 50%, kandi ubundi barajyaga hejuru ya 60%. Ahangaha rero mwumva ko ibibazo ni byiza, gusa ahangaha umuntu yakwibaza ko ibintu biragana hehe. Murabona ejo bundi numvise mu kiganiro cya Serge batwereka ngo abanyemari bavubatse amazu y'ubucuruzi akomeye cyane bari guteza cyamunara, mwumvise kuva covid 19 yatera mu Rwanda, mwumvise amasosiyete menshi cyane RDB yagiye isiba yambura, donc bagiye bahomba noneho bakabasiba
mu masosiyete yemere gukora ubucuruzi mu Rwanda ni menshi cyane ndetse muri iki gihe numva mu ngubu hari 40 ari aho ngaho ari ku iritsi ya masosiyete barimo gusiba ni menshi cyane yagiye ahomba ikiri mwabonye ko muri uyu mwaka muri budget iri actuel bavugaga ko u Rwanda rugiye kwishyura imyenda myinshi umuntu ngo rwishyuraga miliyoni 430 y'ibyo z'amadolari ubu ruzajya rwishyura mu mwaka rwishyura imyenda rumundi rwishyuraga miliyoni 430 z'amadolari ku mwaka ubu ngo ruzajya rwishyura hafi miliyoni 800 kandi Amerika murabona ko ikarije ibihano ku Rwanda donc birimo kuza ibihano ari ibihano bizafatirwa u Rwanda nk'igihugu cyangwa se ari bihano bizafatirwa abanyarwanda bamwe na bamwe bari abari hejuru cyane muri FPL bagira bagize uruhare mu gushimuta Rusesa bagina mu buryo buzigwe cyangwa butaziguye abo bose baravuga ko bazafatira ibihano murabona ko ibihano tubirimo ndetse bamwe batangiye kuvuga ko ibinyamakuru mona ko nka iriya Global Mail yatangiye kuvuga ko Amerika yafatiye ibihano u Rwanda kandi ntabwo nta kivuga ko Amerika nitangira gufatira ibihano u Rwanda izi influencer n'ibindi bihugu noneho bitangira gufatira ibihano u Rwanda bagabanye imfashanyo noneho ibintu bikomere cyane kurushaho rero ngakeka ko iminsi iri imbere ishobora kuzaba mibi kurusha iyo turimo ubu ngubu usiye ko n'icyorezo cya COVID kirimo kugenda kigaruka ariko u Rwanda ruri muri position mbi cyane ko murabona ko no muri Congo bibaga amafaranga murabona ko ntabwo babasha kujyayo kubera ko umana ntumeze neza na Congo batanye umubano na Congo Rwanda yabaye bishobora gusubira mu kirere cya Congo ni ibintu byinshi byerekana ko iminsi iri imbere ishobora kutaba myiza ariko n'ubu ngubu mubonye ibimenyetso rwose byerekana neza ko ari inzara abantu bajya kwiba mu mirima biba mu batobora amazu y'abantu abantu bananirwa kugura mituweli donc uburyo abantu baguraga mituweli bwaragabanutse cyane abantu baba bakene ntibakigura mituweli nk'uko bayiguraga kera mubonye abaturage bagurisha inka z'imbyeyi ngo hose mu Rwanda ni minisitiri atabaza ubyivugira bagurisha inka z'imbyeyi bakazivanaho kugira ngo zijye kubagwa bakemera bakazirekura kubera ubukene niko umuntu yavuga bakemera bakazirekura bakazijyana mu mabagiro kugira ngo zibagwe bakazigurisha ibi bintu byose ni ibimenyetso bikomeye cyane byerekana ko ubukungu butifashe neza mu Rwanda ndumva aricyo navuga ariko gusa mureke tubitege amaso ibyo byose ntabwo iminsi ntabwo ntimeze neza kandi mwibuka ko umwaka utaha nibwo u Rwanda ruzatangira kwishyura imyenda myinshi cyane ari amakredi bagiye bafata ari ya convention center n'ibindi byose u Rwanda ruzatangira kwishyura imyenda myinshi cyane kandi murabona ko barashaka kurukupira imfashanyo Amerika bari abasirikare u Rwanda rwerezaga muri za Darifu na hose bashaka kutongera kubaha imfashanyo kandi iyo Amerika yagiye mu bintu ibindi bihugu nabyo bikurikiza Amerika bigakora nk'ibyikoze ubwo rero umuntu yatinya ko wenda n'ibindi bihugu bishobora kuzatangira gufatira u Rwanda ibihano ugasanga rero ibintu bibaye bibi cyane ntabwo byoroshye rero ubwo rero abantu mbona ba wenda bari abayobozi bamwe na bamwe wenda bavuga bati ibintu bimeze neza Kagame azajya kwiyamamaza ibintu bimeze neza nta mukene ukiriho nta muntu w'umukene bukabije ukiriho nta abana bagwingiye ba baragabanutse murabona ko biriya bintu ni ibintu baba bivugira ariko ibimenyetso birerekana ko ibintu bidahagaze neza cyane cyane mwimagine ahantu ikiro cy'ibishyimbo kigura amafaranga 900 ubu ngubu wende ushobora kwenda rero niyongereye ikiro cy'ibishyimbo kigura amafaranga 900 kandi biragumye kuzamuka mu gusa urumva tujya hehe angaha ntago ari ibazo byoroshye indi ngingo tushobora kuganiraho ni ingingo wenda mu buryo butandukanye hari nitwavuga ingingo zitandukanye ibyo bita uturutundi mwabonye ko papa yicaye mu kagare ariko akaba yarabashije kujya muri Canada kamemu angaha rero twagiye twibaza umuntu wese agiye yibaza impamvu ko kuki yagiye mu kagare akagera muri Canada kuki kariya kagare atagiye mu ndege ngo ajye muri Congo mu kagare nk'uko yagiye muri Canada angaha hari ikibazo umuntu yakwibaza ashobora kujya muri kariya kagare kugenda muri kariya kagare akagikinta saa agasoma misa nk'uko yasomye muri Canada akajya mu ndege bakagenda bakamugeza igoma nk'uko yagiye muri Canada akagenda azasomera misa igoma byari gukunda ariko hari ikibazo cy'umutekano ngewe nkeka ko cyabaye muri Congo cyamubujije kujya muri Congo ikibazo cy'umutekano mukeya muri kariya karere cyane cyane
kiburasirazuba katumye wenda atajya muri Kongo kuko urumva ko niba abashaje abasha kujya muri Canada agendera mu kagare yashobora no kujya kugenda mu kagare akajya nigoma akajya akaza ari kicasa ariko hari izindi ngenyera ko hari izindi factors zikomeye zatumye atajya muri Kongo kandi zifitanye relation n'umutekano umutekano mu karere ka kiburasirazuba kwa Kongo ninyo dushobagandaho nuko Human Rights Watch irasaba ko abaterankunga ba abantu ba abaterankunga bafatirwa abaterankunga bafasha M23 bafatirwa ibihano donc abaterankunga babiriye bihugu byo mu karere ka Kibiyaga Bigari bafatira ibihano byose bafatira ibihano ibihugu bitera inkunga M23 kubera ko ngo ikora amarorerwa muri Kongo hari ngo n'amagambo mukwege yavuze avuga ko ngo muri 2012 ngire ngo byari bihagije ngo ni bari Clinton ngo yavuze ijambo rimwe gusa ngo yatelefonye Kagame ngo amusaba ko intambara ihagarara ngo mu cyumweru kimwe gusa intambara yari ihagaze noneho mukwege akavuga ko ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi bishatse avuga mu Bubiligi no muri Amerika n'iki byose baramutse bishatse nabo bagashyiraho umwete bakotsa igitutu Kagame iriya ntambara ya M23 yahita ihagarara mu cyumweru kimwe nkuko Clinton ni Barack Obama nkuko Barack Obama ngo yabikoze agatelefona president Kagame akamubwira ati hagarika imirwano bibe birangiye mu cyumweru kimwe intambara ikaba ihagaze avuga ati namwe n'abaperezida b'ubu ngubu baramutse batelefonye Kagame akamubwira ati ihagarika iyo mirwano byanze bikunze aka kanya turagutegetse mukwege avuga ko mu cyumweru kimwe iyo mirwano yahita ihagarara M23 igataha igasubira ku butaka bw'u Rwanda igasubira aho yavuye nk'uko byagenze muri 2012 Barack Obama ategeka Kagame guhagarika imirwano guhagarika gufasha M23 kandi ngo bigahita biba mu cyumweru kimwe imirwano igahita irangira gusa aha ngaho umuntu yakwibaza ukurikije igitutu Amerika iko tsa Kagame igitutu mwarabibonye ari diriya Biden yakoze yo kuvuga ati twashyizeho iteka ryuko abantu b'abaturage ba Amerika bafungiye mu mahanga bagomba gufungurwa byanze bikunze bakagaruka mu mahoro abagize uruhare mu kubashimuta tuzabafatira ibihano mu buryo ubu uwari we wese wagize uruhare wese uburyo buri direct cyangwa indirect mu gushimuta abantu azafatirwa ibihano urumva ko ahangaha ni igitutu bokeje Kagame gikomeye cyane ikindi ni biriya uriya mu congressman nako uriya mu senateri Menendez avuga ati u Rwanda nimufatiye ibihano byanze bikunze cyangwa se ku meza yanjye nihagera umushinga wo guha u Rwanda imfashanyo nzahuhagarika ntabwo nzemera ko amafaranga sena ntabwo izemera ko amafaranga y'imfashanyo ava muri Amerika akagera mu Rwanda tuzabihagarika murumva ko nabyo ni igitutu gikomeye cyane cyangwa se akabwira Amerika bati muhindure politike yose mwari mufite ku Rwanda kubera ko u Rwanda ntirwubahiriza uburenganzira bwa muntu ruhohotera abatavuga rumwe na rwoba ukabica rukabashimuta rukabatera ubwoba rugatera ibindi bihugu rukoresheje M23 ibintu nk'ibyo ngibyo murumva ko Kagame ari muri position de faiblesse donc afite ibibazo bikomeye cyane kubera icyo gitutu umuntu wese akaba ati eske Kagame yaba ari umuswa cyane ku buryo ashobora gukomeza gufasha M23 afite igitutu cya Amerika kimeze kuriya angaha ni kibazo umuntu wese yakwibaza byaba bitangaje Kagame aramutse ye akomeje gufatisha M23 akinangira n'igitutu kimuriho byaba ari ibintu by'igitangaza umuntu atamutekerezaho ariko ndagenda tekereza ko nkunikije uko igitutu gihagaze ubu ngubu intambara ya M23 igiye kuba amateka naye M23 ubwayo ikaba yaba amateka kubera ko ntabwo ari ibintu byoroshye ubu ngubu Kagame amerewe nabi cyane indi nkuru umuntu yababwira nuko kini gishyashya nuko Tshisekedi ntabwo politike ye mu kurangiza iriya ntambara ya M23 ntabwo ngo abanyekongo bavuga rumwe nawe baramugaya cyane baramunenga bavuga ko iriya politike yo kuvuga ngo yo guhamagarira ibihugu bya Afurika y'Iburasirazuba
uvaje mu Rwanda ngo bize ngo byoreze ingabo zo kuza guhangana na M23 abanyekongo ntago babyemera baravuga bati ibyo bihugu urimo gutumiza ngo bize hano ku Rwanda na M23 ati ibyo ni bihugu bishaka ubundi bishaka n'ubundi bishaka kwaguka bikereye ubutungo bwacu ubutunzi bwacu kuza kutwiba amabuye y'agaciro kudusahura cyangwa se bikeneye ku territoire zacu donc ubutaka bwacu kubwomeka kugabo ati ibyo bihugu nta kigiye ntagombye kubitumira ahubwo wagombye guforuma ingabo za FARDC ingabo za Congo ukaziha ingufu zihagije noneho Congo ikifasha kurwanya M23 ariko ntuje guhamagara biriya bihugu ngo bizane iwacu kuko nubundi bituwe bishaka kuza iwacu ngo bitwibe bitwambura ubutaka cyangwa se byo kipe territoire yacu bati ni ikosa rikomeye ahangaha rero ngo bari mu kumugaya cyane iyo ni inkuru yo muri RFI indi nkuru umuntu yababwira nuko ngo ministre Gatabazi hari aho ministre Gatabazi yavuga ngo ntabwo umuyobozi wo mu rwego rwa rwo rwose mu Rwanda ngo yakwiye kuryama ngo asinzire ngo atarakemura ikibazo cy'abaturage angaha nabirebye ndaseka cyane n'ese Gatabazi ko yabanje kuba umudepute ahubwo akaba ari ministre twavuga ko kuba ikibazo cy'abantu mu mwimanya atakize ubuze ko kimaze imyaka 5 twavuga ko uriya mugabo amaze imyaka 5 adasinzira uriya mugabo ministre Gatabazi amaze imyaka 5 adasinzira cya kibazo cy'abantu muri banyenye kimubuza gusinzira ahangari ikibazo umuntu yakwibaza ibyo avuga ni amagambo abayi wenda avuga ku musaha kugira ngo wenda yerekane amagambo meza ariko adafite ishingiro kuvuga ngo umuyobozi Kagame nawe ni umuyobozi ni president ya Afurika nawe ni umuyobozi nawe ni umuyobozi nawe uriya ministre Gatabazi ni umuyobozi n'ose utwavuga ko Kagame aradasinzire kubera ikibazo cyo muri banyenye ntibishoboka ministre Gatabazi we ikibazo cyo muri banyenye kimubuza gusinzira ntibishoboka n'ose ko kimaze hari cyaboze ikibazo cyabaye impuzamahanga kizwi n'abantu bose akarengane kabera muri banyenye buri wese akazi ku isi yose barakazi kandi nta kintu uriya mugabo sinzi niba yavuga ikintu yigeze akora ku giti cye Jean Marie Vianney Gatabazi ministre yakoze iki ku giti cye kugira ngo bari abantu bo muri banyenye barenganurwe ko avuga ko nta muntu wagombye kuryama ngo asinzire nta muyobozi wagombye kuryama ngo asinzire ngo atararenganura ngo atarakemura ibibazo by'abaturage we ku giti cye yakoze iki kugira ngo kiriya kibazo gikemuke niba yarasinziriye ubwo ni ukuvuga ko ari kubeshya abandi niba imyaka 4 ikibazo cyo muri banyenye kimaze gisakuza niba uriya Gatabazi yararyamye agasinzira akabona ibitotsi nuvuga ko abandi ari kubabeshya urumva nta kintu yakoze natwe icyo yakoze ntacyo niba Kagame nawe natwe icyo yakoze ntacyo urumva rero ko ibyo ngibyo ni ukwiganiza imingingo umuntu yavuga wenda n'ahantu akantu nabonye nako katanoze n'ahantu ni inkuru ivuga ngo hari umushinga reka nze nyishake nayo nkuru ya nyuma tuganiraho muri aka kanya ni inkuru na kantu gatoya ni ka information ni inkuru ivuga ngo mbo reka nze nyishake ni inkuru yo muri gihe ko mu itariki ya 22 z'ukwa karindwi 2022 ngo ibyo wamenya ku mushinga ugamije gufasha abamikoro make mu gutunga inzu abamikoro make angaha nicyo nashaka kukuzana ngo icyo wamenya ku mushinga ugamije gufasha abamikoro make gutunga inzu abamikoro make angaha abamikoro make igihe kitugaragariza muri inkuru baratwerekaho ko abantu batunze miliyoni donko ngo abantu hafi ngo bari munsi ya miliyoni 200 binjiza munsi ya miliyoni 200 ku kwezi ngo bazajya bahabwa inguzanyo za miliyoni 40 umwenda wa miliyoni 40 muri banke ngo bahembwa hagati ya miliyoni abinjiza hagati ya miliyoni 1,200,000 na miliyoni 1,500,000 ngo bagahabwa umwenda wa miliyoni 60 donc abinjiza hagati ya miliyoni 1,200,000 na miliyoni 1,500,000 ku kwezi ngo bagahabwa umwenda wa miliyoni 60 kugura inzu ariko ngira icyo nshaka ahangaha kubabwira ni iki nuko aba bantu urabona ko titre y'iki kiganiro nako y'inkuru iratwereka ko iravuga ngo abantu ba mikoro make eske umuntu utunze miliyoni 200,000 ni umuntu wa mikoro make mu Rwanda angana ikibazo
dusubiye mu byiciro by'ubudehe gato murabona ko batubwira bati umuntu winjiza hejuru guhera ku 600 kuzamura ni umuntu w'umukire niba abarwa mu bantu babakire urumva ko donc urumva ko uriya muntu bari kutwe muri inkuru bakutwe ko ari umuntu wa mikoro makeya uhembwa winjiza miliyoni 1,200,000 kugeza kuri miliyoni 1,500,000 ntabwo ari umuntu wa mikoro makeya ahubwo ni umuntu w'umukire aho ngakeka ko ari uburyo bwo kubeshya abantu kwerekana ko niba bari abantu babita ko ari abantu ba mikoro make urumva ko ari kategori ya nyuma ikennye niko afite niko umuntu abisobanura urumva ko barabatwereka nk'aho ari kategori ya mbere nako kategori ya nyuma y'abantu bakene donc ngo abantu ba mikoro make cyangwa se abantu muwaye ariko ntago ariko bimeze bana abantu bakire n'abantu bakire kandi ngo numbyicyo byose ariko abitwereka urumva ko babasha kutwereka ko ari abandi bantu bakikani ngo barabara abantu kugeranyije usanga ari 1% de la population basha kureka hari abandi bantu bakize beti cyane urumva ko niba igihugu kivuga ngo bari abantu n'abakene ngo ni abantu bafite amikoro makeya bindiza miliyoni 1,200,000 mu kwezi bakaba ariko batubeshya ngo ni abantu b'amikoro makeya nuvuga ko hari abandi bantu beshi cyane igihugu cyakize kuburyo bari abantu nibo banyuma ari bo banyuma donc bari mu bantu banyuma basigaye nyuma basigaye nyuma abandi bakaba bararo bakiri cyane urumva ariko harimo ikinyuma arimo ikinyuma kubera ko bari abantu n'abambere ibyiciro by'ubudehe bakarasa mu bantu bambere bakize cyane ariko iyi nkuru ikabakarasa mu bantu bakemye cyane bita ngo ni abantu ngo ba mikoro makeya angaho mubyumve neza nababwira ko ubugiye muri gushaka karase muwayene baratubwira bati umushahara muwaye mu mpuzandengo umushahara salaire moyen mu mpuzandengo umunyarwanda ahembwa 1,650,000 ku kwezi 1,650,000 ku kwezi iyo ahembwa abo ngabo ni abantu bavuga ko ari abantu kandi wumva ko ni abantu bahembwa na amadolari 1,650,000 ariko ni umushahara muwaye ariko bagafata inkuru nkingi bakakubwira ngo umuntu uhembwa miliyoni 1,200,000 umuntu winjiza miliyoni 1,200,000 ngo famiye yinjiza miliyoni 1,200,000 ngo ni abantu ngo ba mikoro makeya urumva ko ahangaha ni ikintu cy'ikinyoma ariko kiba gishaka kudeforma ngo berekane ko sosiyete y'u Rwanda ikize cyane ku buryo bari abantu babakarasa mu bantu bakennye cyane kurusha abandi donc mu bantu bakennye ko ariko ntago ari byo ni ikinyoma reka ndekere aho ngaho rero ndumva ariyo nkuru twarangirizaho nkaba mbashimiye ko mwadukurikiye ngashimira Serge na Chantal badufasha ku banga bw'ibyuma ngashimira n'abanyarwanda bose badukurikiye n'abazakurikira iki kiganiro kimaze gutambuka kuri radio itahuka mwese turabashima cyane kandi turabakunda kuri radio itahuka mugira amahoro nk'abagenzi bari bategura ikiganiro kimibereho mibi baturagiye kare kibagezaho Imana ibane namwe.